nada gushakisha ndakubura kwino hano kwereke naramushakishije hajuri doctor kora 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 ntakiba Tekereza chobira imana Tekereza cyane tegere igisirimba tubanze tugitegere tukizinyine twagitegere haba mu ijambo yo wategere cyane harimo byose ni kirungo kikaranzwe kugwego gukirenga sinzi nanje wagikaranze nimutambuke abantu bakeye tuyobore mu gakorase hanyuma mu minota mike yatuze kumva ijambo ry'Imana dusirimbira Imana nimuhaguruke mwicaye cyane tuze gutambira Imana ariko hari ikintu wabwira Imana mu kanya gato cyane kuturashamura gusha n'ugufata wiruka amasaha ni makeya igihe kikiriruka bukeye bukeye Oh,
minota mike dusoze twumva ijambo ry'Imana. Thank you.